Ngira ngo natangira ndi gushima. Nitwa Demobe Surete Namaniraguha Jean de Dieu. Nk'uko babivuze, abampagarariye bano bari inyuma yanjye. Mu magambo make, nkaba nashima komisiyo ishinzwe gusezera no gusubiza mu buzima busanzwe abahoze ari abasirikare, ndetse na leta y'ubumwe muri rusange, yo itekereza ikareba kure. Runo rugendo shuri dukoze hano, mu by'ukuri uko turi hano abenshi twavutse nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi. Nanjye mureba aha ngaha, jenoside yakorewe Abatutsi yabaye mfite amezi 9. Aya mateka mwatwigishe hano, mu by'ukuri nanjye ntabwo nari nyazi. Hari byinshi twagiye tubwirwa, cyane cyane hanze aho twabaga, mu bayobozi bari batuyoboye mu mitwe itwaje intwaro. Bajyaga batubwira ibintu, ariko ibyo twigishijwe aha ngaha twabonye ko bitandukanye. Biratandukanye cyane, kuko batwigishaga ibintu bijyanye n'amacakubiri, batubwiraga ko mu Rwanda, cyane cyane ku bigendanye na jenoside yakorewe Abatutsi, abarira mu mashyamba ya Kongo abenshi ntabwo bayemera. Ntabwo bayemera, ubwo ari nabyo badushyiragamo twebwe urubyiruko. Batubwira ko mu Rwanda ubutegetsi buhari, ko bubeshya, burabeshya, ko cyane cyane bakavuga ati habayeho jenoside ebyiri, cyangwa se bakakoresha ubundi buryo, ariko bo muri make ntago mu nyisho batanga ntabwo babemera jenoside. Rero urugendo shuri twakoze aha ngaha rutweretse ukuri nyakuri kw'amateka y'igihugu cyacu. Mu by'ukuri ibyo batubwiraga ko bitabayeho byarabaye. Jenoside yakorewe Abatutsi, ibyo twiboneye n'amaso yacu, yarabaye, kandi ikorwa n'ubugome bw'indengakamere. Ari nayo mpamvu hano tuhavanye amasomo yo kumva mu by'ukuri amateka nyakuri y'igihugu cyacu, ndetse no kwigisha cyangwa se kurwanya abantu benshi bakoresha cyane cyane imbuga nkoranyambaga bavuga ko mu Rwanda nta jenoside yabayeho. Ikindi, aya mateka bino hano turangirije ntabwo twari tubizi, kubera ko ni ubwa mbere tugeze aha ngaha. Inkotanyi zakoze akazi katoroshye. Ibyo mutweretse kabisa bitweretse ko hari ikintu cyakozwe n'abasirikare bari muri FPR Inkotanyi, ndetse bahagaritse jenoside yakorerwaga Abatutsi muri 94. Nkaba rero nakongera ngashimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwo bwahisemo ubumwe nk'umusingi w'iterambere ku Banyarwanda twese duhuriyeho. Nkaba nabashimira komisiyo ireberera abahoze mu mitwe itwaje intwaro, mu by'ukuri kuba kino gikorwa cyakomeza kikabaho no ku bandi bazaza nyuma yacu, nabo bakaza bakibonera ukuri nyakuri gutandukanye n'ibintu baba batubwira mu mashyamba ya Kongo. Murakoze. 1, 2, 3.